Atubwire gato Rutahizamu Abanyarwanda uriyumva ute kuba ugeze mu Rwanda bwa mbere mu ndamaza umeze ute uriyumva ute Jimmy Kayusi birandeze siko nabivuga so meze neza cyane cyane kandi yego birakurenze warukumbuye Abanyarwanda niki cyagutunguye bwa mbere ugeze hano ku kibuga cy'indege harahindutse dino hejuru nabonaga umujyi wabaye munini cyane nabonaga amataraka hano kuri biherukaga siko bimeze so ni ibintu byiza cyane yego niki ukumbuye mu gihugu cyakubyaye Jimmy mwese nari nkumbuye ni byinshi yako namwe mwese naye nkumbuye Rwanda mu gihugu cyanjye so ni byinshi sinari kuvuga ngo birangize yes ibigendanye n'imirire urabyumva nabyo yego ni nk'igiki kiri nka kimwe ukumbuye cyo kurya Kalisa byose bintu byacu bigoze ko bijya hano kuruta ibya hariya so byose bitabikumbuye yego ahantu wabukumbuye maybe kuri stade abandi bantu bari basanzwe mu gihugu wenda abari mu gihugu kumbuye of course umuryango inshuti abafana dore mbonye Claude hariya sinzi Yego. So ya nkumbi abantu bose ngiye gihe cyose. Yego. Yeah. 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 Oui, ils vont les affaires vont venir. Voici les bagages. Okay. Inyuma muri kumwe? Inyuma ni yanyu? Ni yanyu.